bamwe bazatubeshera yuko tuzi kuzimu bazavuga ko twagiye gushaka izindi mbaraga mu Bufaransa bazatwita bakoreshwa n'ibindi bintu ariko nababwira ngo Yesu agiye gukora ibirenze Yesu agiye gukora ibirenze Yesu agiye gukora ibirenze Yesu agiye gukora ibirenze umugore twahuriye aho bityo ngiyo uwo mugore ahagurutse urusengero rwose ruhaguruka tuberwa ibyabaye aregera ati madamu tugusengera iki atukumundeba yaratwita inda ya meza arindwi atinda yanjye narayitwise ngeze ku meza arindwi irahagarara ubumaza amezi 36 ntabyara turasenga madamu arazengera agiye kwikubita hasi turamufata aravuga ngo uyu munsi nimwumve icyo numva umwuka wera mbwira ndu mugabo kubihana bavandimwe hari ikigiye kuba bavandimwe ntega matwi neza reba nawe fata abasore n'abahungu bashushye umukobwa avuga ati imana imbabarire muno minsi nari mfite irari ry'ubusambanyi uramwongoreye murasohoka kubwira ati wamutega imite kuko ndeba sana yuzuyira ariko ariyo yayo nuvuge wa muhungu ati imana imbabarire muno minsi nuzuyira ari barajya baguhunga ati vaho rutanyuzuza iryo rari nabonye abasore bambwira ati pastor sinzi imbaraga ho zava ndimbata yo kwikinisha abandi ati ndimbata ya pornography ugenda ni kimwaro ngusha gukira ibyangu urabivuga twarabyatuye ntabwo kuvuga ibizaha bituma ubikira bavandimwe ndabisubiramo ibyo dukora ntabwo ari byo bizatuma tubona ubugingo buhoraho jamais ariko nanone utumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 4 murongo wa mbere utumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 4 umurongo wa mbere umutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ibice 4 umurongo wa mbere turaza gusimbuka ariko reka dusome Yesu ageragezwa na Satani Yesu yuzuzwa umwuka wera Yesu agira ate Yesu yuzuzwa umwuka wera ava kuri Yorodani ajyanwa n'umwuka mu butayu amara y'iminsi 40 ageragezwa n'umwanzi muri iyo minsi ntiyagira icyarya nuko ishize arasonza umwanzi aramubwira ati niba uri umwana w'Imana bwirira ibuye rihinduka umutsima dushatse twarekeraho ngaho dusimbuke ku murongo wa 13 umwanzi arangije ibyo amugerageresha byose aramureka amutega ikindi gihe umwanzi arangije ibyo amugerageza byose aramureka amutega ikindi gihe Yesu asubira I Galilaya afite imbaraga z'umwuka inkuru ye yamamara mu bihugu byose bihereranye naho yigishiriza mu masinagogi yo yabo bose baramuhimbaza amen simbuka 16 agi Nazareti iyo yarerewe ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yamenyereye arahagarara ngo asome bamuha igitabo cy'umuhanuzi Yesaya arakibumbura abona igice cyanditswemo ngo umwuka w'Uwiteka ari muri njye nicyo cyatumye asigira amavuta kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa n'impumyi ko zihumuka no kubohora ibisenzegeri no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami agiriyemo imbabazi amen amaze kubumba igitabo agisubiza umurinzi w'inzu aricara abantu bose bari mu isinagogi baramutumbira nuko atangira kubabwira ati uyu munsi ibyo byanditswe bisohoye mu matwi yanyu bose baramushima batangazwa n'amagambo meza avuze avuye mu kanwa ke bati mbese aho uyu siwe mwene Yosefu reka turekeraho Yesu ashimwe ntabwo mu by'ukuri ubuntu iyo ubuvuze ntabwo bwinjira mu mutima bwonyine ubuntu bwinjirana mu mutima n'ukuri kuko Yesu ibyari bimwuzuye nibyo twahaweho niki n'ubuntu n'ukuri rero ubuntu bwonyine ubuntu gusa butagira imbaraga ubuntu gusa butagira ukuri buhinduka amagambo ubwo buntu buhinduka science ubwo buntu buhinduka ubumenyi ubwo buntu busuzuguza ubufite ubwo buntu busuzuguza imana ubwo buntu bamwe babuhimbiye amazina ngo n'ubuntu buciriritse abandi babwita ngo n'ubuntu buri extravaga n'ubuntu abantu bakabya n'ubuntu buramo limite yego bamwe ari umugabo twigeze guhura 2015 ndumva ntibeshye duhurira ahantu ari umukire ariko yakize yarakenye nuko ubukire bwaramurenze
amafaranga amaze kugera mu mutwe atangira kandi yari umudive rwose b'abantu b'imbere ariko amafaranga amugeze mutwe atangira kunyuvisha ibyanditswe uko bitari arambwira ngo ntiwemera ko Yesu yapfiriye abantu bose ni cyane ati rero kubw'ibyo nta uzajya mu muriro kuko Yesu yapfiriye abantu bose ndamubwira nti niba abantu bose bagomba kujya mu ijuru kandi Yesu bimusaba gupfa nta mpamvu yagombaga gupfa yari kureka n'ubundi bakajya mu ijuru atarinze gupfa icya kabiri nta mpamvu Imana ari kuvuga ngo umwizera wese afite ubugingo buhoraho kuko n'abatamwizera babubona hari ubutumwa bwinshi hanze rwose bavandimwe ndabisubiramo ibyo dukora ntabwo ari byo bizatuma tubona ubugingo buhoraho jamais ariko nanone twakirijwe gukora imirimo myiza iyo tandukano rirumvikana ntitwakijijwe n'imirimo oya ariko uyu nguyu wadukijije yadukirije gukora imirimo myiza adukiza yadukijije ngo tubeho ubundi buzima ntiyabanje gusaba ko dukora ngo tubone kubaho oya yaduhaye kubaho nk'uko umwana atavuka akora ahubwo akura kugira ngo akore yego imana yacu ishimwe cyane bizaba ari igitangaza ndagira ngo nongere ngusubiriremo nakunze igitabo cy'umugenzi iki gitabo ndagikunda nzakomeza nkibabwire pastor duhura yarambwiye ati ariko nange uzakime ngisome sinzi ariko yewe kuri bibiliya ni igitabo cy'isomo kenshi nyuma yo gusoma igitabo cya bibiliya cyangwa isomo ry'ubugenzi cyangwa gatatu isomo kenshi igitabo cyitwa Papa's Driver Life ibyo bitabo bisoma kenshi yarabyitwa jean mufaransa ndetse ibyo bitabo bisa bifite muri telefone ku buryo niyo n'abandi mu ndege ndabisoma Bibiliya ifite verisiyo na mirongo itatu na zitandatu ukoranyije taransisi niba uri ijambo utabyumva muri bibiliya ntagatifu ukabyumva muri bibiliya ugasanga utabyumva ugashyira muri jemusi utabyumva ukabishyira muri cy'ikinya mu gifaransa cyose ariko niba ukagerageza ukabyumva ni igitabo cy'umugenzi nuko ndabisoma sinzabirambirwa biraryoshye reka nkubwire akanejeje rero ngo hari umugabo witwaga magambo uyu nguyu yari igitangaza ngo iyo wazanaga topic ukavuga ngo tugiye kuganira iby'ubuzima buzaza yarakubwira ngo ntugire ikibazo mfite ibyanditswe ijana bihamya ibyo tugiye kuvuga uratekereza ibyanditswe ijana yafashe mu mutwe bigiye guhamya ibyo uri kuvuga ngo mwizerwa mwegereye amubwiye ibyo aravuga ati ye baba we yegera mu Kristo ati kuva nabaho tubonye umugenzi uzatugirira umumaro mu rugendo rujya mu ijuru undi aramubwira turi ya mugabo yabesha abantu inzovu batamuzi iwabo turaturanye yitwa magambo ati n'ikimenyimenyi abo mu rugo rwe biganyira uburyo bamukorera ati abana be baravuga ngo ho kugira ngo ugire data nk'uyu afazari yapfa ati umugore we ntazi uko amufata ngo ni umugabo w'umunyarutoto ati cyakora iyo uri kure ni umugabo mwiza cyane ngo ariko irusheho kumwegera ngo ubwiza bugenda bumushiraho avuga amagambo akomeye ngo kuri we kubaha imana ni ukubomburanya ururimi mu kanwa uratekereza we ibyo yita kubaha imana ni uko ururimi rwe rwavuze amagambo gusa aravuga turiye yatumye ubukristu buhinduka igitutsi rya zina ryiza ryitwitirirwa yari hinduye ubusa aramubwira ngo uzi urashaka kumumenya urashaka gusobanukirwa ibyo nkubwiye ati yego genda muganira aya magambo atayahe ndabizi neza ni muganira aya magambo uwo w'umwerurire nta kabuza ubugari bugusiga agende bavandimwe ntega amatwi neza aramubwira ngo genda uganire nawe ngo mbega imbaraga zikiza ziyerekana zite mu mutima w'umuntu zagezemo imbaraga zikiza zigaragaza zite mu mutima w'umuntu zagezemo mwizego aramubwira ngo sawa agiye ntiyamubajije gutyo oya yaramubajije ngo mbega ubuntu bw'imana bukiza bwiyerekana bute mu mutima w'umuntu bavandimwe ubuntu ntabwo ari amagambo ubuntu ni imbuto igera mu mutima iyo igeze mu mutima igira uko yiyerekana uwo buntu bwagezemo agira uko abaho mbigereranya n'umugore watwite iyo umugore yatwite akavuga ngo ndashaka gucira ntumubwira ngo ugeze imbere ya perezida aracira
umugore utwite areke inyama akagutuma umwuka wa gerenade ngo ndashaka umwuka wa gerenade ukagibaza ariko se wawumvise hehe nanjye nabisomye kuri WhatsApp ngo abagore baraturane ngo ubusa ndamugirane ngo ndashaka umwuka wa ngo sheri ngo shakisha ngo nihumurize umwuka wa gerenade nanjye ndamubwira nti wamwohereje muri crane umugore utwite usanga ari kwivu ku cyondo arimo arakubita icyondo yihuburiza akajya ari gataho cyose kuva wabaho yigeze urya ibyondo ariko nibyo ashaka ngo akavura karaguye ngo bitumutse ngo ndagishaka iyo umuntu ubuntu bw'Imana bwageze mu mutima icyambere ngo bitere umutima we kumva yanze ibyaha icyambere bitere umutima we kumva yanze ibyaha ubuntu rero butigeze na rimwe bukwangisha ikintu bwagarukiye mu mutwe warasomye ibitabo gusa babandi birwo babudefanda ngo urumva ngo ubu si ukubisobanura neza si ukubivuga neza ntabwo turi intyoza twese ariko hari icyo nzi iyo bwagusesekaye mu mutima bwinjira n'imbaraga zigutera kumva ibyakunezezaga bitangiye kukubihira iyo bwageze mu mutima utangira gukwepa abajama gusa ubu gifite akantu k'agasoni ariko mwajya kubyina ukajya umukwepa ati muri minsi ndi komite ugwangaza kuvuga ko inzoga waziretse ati banyandikiye antibiyotike antibiyotike eshanu ubuntu bwageze mu mutima ahubwo baratangiye kugira ati va ku nzoga moshe ariko uracyatinya abajama bari bukuveho barabona uwo barabaye pozompo ati ndi kuri antibiyotike ubuntu buba bwatangiye kugeramo buriya ubuntu bwakomanze mu mutima wa Zakayo bwakomanze mu mutima wa Zakayo uyu mutipe baramwangaga abakora komateri biblique baravuga ngo yari mugufi iyo ni inenga utazi z'umuntu ngo ariko bari barabuze aho bamwishyurira ngo ubwo babiziganaga bashaka kureba Yesu ngo baramukonzoye bya Siriya nawe waje ashaka amafaranga business yanjye yahombye kubera wewe ngo arirukanka ajya kure ngo ajye kwitegereza Yesu ngo amurebe gusa ngo Yesu ageze arati Zakayo ati wallahi wamenye hehe aturuka uyu munsi ndarari wawe Zakayo ngo biramurenga ageze mu rugo ngo Yesu yamureba gusa akajya amubwira ati amafaranga y'abandi wariye agakomeza wambuye fisi agakomeza ubwo ni ijisho gusa ijisho ryonyine uko amukomeza kumureba ati ariko nanuze waramuhombesha agakomeza bigeze hati mo frere mpa amahoro rero ngiye kukubwira ikintu uwo nambuye ndamuri hakana hanyuma ibisigaye ndafata umugabane wabyo mpereza abakene umva ubuntu uko bwinjira mu mutima ubuntu z'amagambo ubuntu n'imbaraga ubuntu n'agakiza tutazabubeshyera ngo ndabizi nzajya mu ijuru ngo reka nkomeze oya yenda byakunesha gusa ukabingaruzwa muheto wabyo ukajyurira kuko byakunesheje ukajya ubwira Imana ati ndapfuye gusa ariko sindabona ubuntu bwagezeho ngo ibizaha bimuryohere ntawe ndabona ubuntu bwagezemo ibizaha bimutera konda akananuka ukajya umureba adashyira amaraso ku mubiri naho ubwe yarananiwe ibizaha byamuteye kumva atameze neza ubuntu uwo bwagezeho ubwe arisoza atari uko atinya yuko Imana itamubabariye ahubwo yifuza kwezwa birenzeho ibindi rero ni igipindi ibindi ni siyansi ibindi ni akantu k'agahinti twamenye ubuntu bwinjirana n'ukuri mu mutima w'umuntu Imana yacu ishimwe Imana yacu ishimwe Imana yacu ishimwe mu bintu bitatu yamubwiye reka mvuge kimwe nicyo nashakaga ibindi reka mbyihorere icyo gitabo uzagisome kigura amafaranga make nkugirira muzajye kuri Google uzakibona ku busa uzasome icyo gitabo nagisomye ishuri eshanu nta kintu numva ku ishuri ya gatandatu amaso yanjye arahumuka numva ubuzima bw'umukristo burampishukiye muri icyo gitabo
nezezwa n'Imana. Nkunda introduction bakora ngo uyu mugabo wacyanditse John Bunyan mu 1628 ngo yacyanditse ngo abantu nta numwe ushobora gusoma icyo gitabo ngo ariko umuntu wakoze umwuga wo gucura ngo yakwandika igitabo ngo ariko buke buke ngo gikwirakwira mu ngo z'abakomeye ngo maze ubu ngubu cyahinduwe mu ndimi zirenga 120 ngo abantu batangazwa n'uburyo umwuka wera ajya ahishurira abantu binjije akabahishurira ibitangaza. Nawe nusoma uzanezerwa. Fite inshuti yanjye ariko sinyivuga ntakunda gusoma na gato. Nimvuga na gato wumve nta gato. Ku buryo ngiye yanguriraga ibitabo akambwira tugenda ubisome ha muzazu nkorerere zimwe. Wakangurira ibitabo ngiye nkamukorerara zimwe. Kandi nkamukunda akangurira ati unda kugura ikintu ushaka. Tuma icyo ushaka. Ngira bya bitabo byari byanditse ngo iki. Hari undi ushaka kungura nzamubwira icyo gitabo. Arufite gahunda yo kungurira unanye nzamubwira itabo cy'umunyenzi mubwiye akantu gato gusa uze kubushaka uzasome ni byiza gusoma nako bisa Imana ibaho umugisha tubo turavuga umwuka wera Yesu ashimwe cyane ukuri ni imbaraga twavuze ko ukuri atari amagambo benshi dufata ko ukuri ari urutonde rw'ubumenyi dufite kuri Bibiliya oya ahubwo ukuri ni ubumenyi dufite ku ijambo ry'Imana kuri Yesu bgahindutse imbaraga mu buzima bwacu iyo mbaraga rero igomba kuba yaragize iki kubaturaho niba ntacyo ubuntu imbaraga y'ukuri irakubatura humura biracyara ubumenyi kandi ubumenyi ni ingenzi ariko wibeshya ntibirabukuri mbega ukuri ni iki ubumenyi kubyerekeye Yesu uteranije imbaraga bihwanye no kubatuka ibyo nibyo byitwa ukuri ibyo bintu nibyoroshye andika ko kantu mu mibare ukuri ni iki ubumenyi kuri Yesu Kristo uteranijeho imbaraga zizana kubatuka ku kintu kanaka bihwanye n'ukuri nibi byo bitaraba turacyafite ubumenyi ni information ego hari giye rwose dusoma bikaba information nziza tuguhaye bwa bumenyi ubumenyi rero bizitwa ukuri mu gihe ibyo uzi kuri Yesu byakubereyemo imbaraga ukavuga ngo kuvaho duhuriye na Yesu ngiyewe yambatuye kubyaha yankijije ibyaha byangiza imbata yambatuye kubwoba ntabwo bijya bigarukiraho hari ubwo ukuri kujya gutanga amaguru turi kujyana amaguru mvuga ntabwo ari umwuka ndavuga amaguru hari ubwo ukuri gutanga urubyaro amen ukuri kujya kuzura bapfuye abari barapfuye bakabaho ukuri hari abantu nabo tuvuga ibitangaza bakarakara nano nicyo kibazo hari giye tuvuga ibintu nk'ibyo ngibyo ati nasenga nawe aratangiye atangiye kuvuga bya bintu by'iki gihe oya ibyo si by'iki gihe ahubwo ni by'ukuri Yesu azura abapfuye Yesu akiza abarwayi Yesu akiza intimba Yesu akiza depression Yesu akiza ubukene Yesu akiza ubugumba Yesu akiza kugumirwa Yesu akiza ibyago Yesu akiza umubabaro Yesu akiza intimba Yesu araruhura nanone twigira Imana yacu ikiragi tuyigira ikintu cy'igistatu kiraho ya nabwo ari urutonde rw'ibyo twemera Yesu ni muzima Yesu ni muzima mu myaka hafi 25 maze nkijijwe ndashimira Imana ko nibura hari igihe kimwe nabonye Yesu akiza sinzibagirwa umugore twahuriye aho bita iyo ngiyoza bahita ngo ikimana hari yabubatse inganda bahita ngo iki ntabwo muri buhamenye ndabizi ni mu cyaro cyane ntabwo ariko hitwa nibagiye izina ryaho mu cyaro iyo ngiyo ruguru cyane tuhahurira n'umugore mu rusengero twagiye kuvuga ubutumwa tukiri abajene tukirikiri bato duhura n'umugore wari waje tuvuga ngo abantu bafite indwara zidakira aribo begera abantu bafite indwara zananiranye abaribo baza ibya bibazo byananiranye nibo dukeneye abarwaye umutwe musanye turabahereza imiti mugure fancy dari mugure bya binini bikiza imitwe ariko muzanire Yesu byananiranye ndabizibuka neza nk'ibyabaye ejo korari yari yatwakiriye iraduseka nk'abare batutu twana tuduhungu haza umugore umwe uwo mugore ahagurutse urusengero rwose ruhaguruka tuyoberwa ibyabaye aregera ati madamu tugusengera iki atukumundeba yaratwita inda ya meza arindwi ati inda yanjye narayitwise ngeze ku meza arindwi irahagarara ubu maze amezi 36 ntabyara urusengero rwose ruraseka
uravuga tereka tubare barahagaze ngo baturebe turasenga ndabyibuka re kumwe n'umuvandimwe wiri turasenga madamu arazengera agiye kwikubitasi turamufata aravuga ngo uyu munsi indirose urusengero rwose ruraseka rwose hatavuyemo n'umwe atatuzaba tureba nyuma y'ameza atatarabyara adusangaho twari turi aratubwira ngo uyu mwana ngiye kumwitaho rebo bisobanurwa ko ku musozi w'Imana yampereye iki amasezerano n'imbaraga ndabyibuka turi Nyarubuye ndabyibuka turi Nyarubuye Renata Simbesha uri umugabo Imana yakoze ibitangaza byinshi kubera ko Yesu arakiza Yesu arakora Yesu ni muzima Yesu araruhura Yesu aratabara Yesu arazura akiza intimba agahinda karagwa ibyiringiro biraboneka byo tuvuga sa magambo ubu hari abari burakare ngo ntabwo avuze ubutumwa bwiza ubwo ni bubi tuvuge gusa siyanse no Yesu ni muzima Yesu ni muzima ndifuza kugera aho Paul yageze kandi nzagera yo bava nubwa kandi njye mbabwira ibintu mukagira ngo ndakina mwebwe narinze ngiburaye mbabwira ngo ndumva ibintu mbabwira nzagenda mukagira ngo ndakina buri yo mugira ngo iyo mwemeri nababwira gatukire mu gishanga nari kuba naragiye kazi kanyu nubu munega amatwi rero neza munega amatwi muzabimbaze muzabimbaze kameme maze gukura uko mundeba maze gukura kameme sinajya hano ngo nihandagaze ndagira ngo mbabwire ngo tugiye kwimuka tuve mu bintu bisanzwe ndabararitse ahari uyu mwaka cyangwa utaha ndababwiza ukuri ntabwo aya mavuta ariyo muzongera kubona tugiye kwinjira mu zindi imbaraga I know ndabizi neza mu mwuka ndabyumva umwuka wanjye ndabyumva narinze genda mbabwira nti ibintu mbabwira sinzi niba ngiye gupfa cyangwa kwimuka murabyibuka kumba Imana irampangira kujya mu Faransa namwe niba munyumva neza muza ndabarahira Imana simbeshe tugiye kwinjira mu zindi imbaraga bamwe bazatubeshera yuko tuzikuzimu bazavuga ko twagiye gushaka izindi mbaraga mu Bufaransa bazatwita bakoreshwa n'ibindi bintu ariko ndababwira ngo Yesu agiye gukora ibirenze aha kuri Vivante mama pasteri mama Rehoboth avuga ngo ni kuri mimbara Hap. Mbiyame ikintu kimwe. Munisikiye vizuri. Mutazavuga ko sigaye nirata. Ndabiyame. Ngiyewe nasuhuje abantu bose bigishoboka. Icyo gihe ni ngenda bakajya banyuza hano nkagenda ati asigaye dukoraho se. Ndabiyame. Niba ushaka kumubera n'uyu munsi duhoberane ariko niba izanyuma moshe nzi uko umwuka wera avuga ndabizi ko Imana ivuga abo tubana barabizi nimwumve icyo numva umwuka wera mbwira tugiye kwimuka ibyanditswe twasoma bya bindi twaba mugiye kubona ari ubuzima mu buzima bwacu abanzi kera bakunda kuvuga bakabwira abantu ati senga muramuzi ati senga yari umuhanuzi mugiye kongera kubona ubuhanuza apana kwigirisha apana bya bindi ngo urabona hari igihe umuntu yikanga akavuga umwuka ataravuga mugiye kubona umwuka weravuga ndabizi neza ibitangaza bizabera
ndabizi neza ubutumwa bwiza buzagwiza imbaraga umwuka wera aravuga ukabyumva ko akubwiye ntumenye igihe asohoreza ariko ukabyumva ko biri hafi ukabyumva ko biri hafi ubone ndaga kuka tugiye kujya kwimuka hari umuntu negere ndamubwira nti umwuka wera ndabyumva neza yuko mwakuta yuko igihe uzabukikiye umwana ndabyumva neza aranyubaha gusa ariko ukabona namwambira ati pastor ntugakinisha ibintu nk'ibyo ntaga ibintu nk'ibyo babikinisha ndamubwira nti nange sindi umwana kuburyo ntazi kumara imyaka maze udafite umwana icyo bivuze ariko niyo wangaye ndabyumva neza mu mwuka umwuka ajya avuga ukabyumva ndabeshya Joel nguriya n'umugabo wo guhamya nguriya n'umugabo wo guhamya twari mu rugo akikiye umwana umwuka wera ndamwumva nicaye ndabyumva numva arabiremye muri nje ndamubwira nti ndabyumvise neza nabanye nawe ndamuzi arabimbyiye ukiye nk'iki uzaba ufite umwana arandeba arandakarira ndabibona aranyubaha gusa ariko ukumva yavuga ati ceceka ntukavugishwe ndamubwira nti ndabisubiramo anyubahira ibyo ndamubwira nti basunyemerera ikintu kimwe uranyemerera kuzashema imana naje nawe ngo bati eh nabizahabe se pato fuki byuvuga ndabyibuka mwandika ndamubwira nti ndongenda byanditse umwaka utaho uzabza aranyandikira ambwira ngo ndatwite uwo mwuka yambwiye rero n'ubu ndawumva hari ikigiye kuba ndabivuga ndi umugabo wo guhamya hari ikigiye kuba ndi umugabo wo kubihamya bavandimwe indwara zigiye gukira ingumba zigiye kuza ibipfamatwi bizumva imirimo y'Imana izaba Pawulo yaravuze ngo yampaye ibitangaza impereza imbaraga impereza ibimenyetso impereza ubutwari ngo kugira ngo nemeze abanyamahanga ubutumwa bwiza ndabihamya neza ko uyu mwuka wera azemeza abazungu azemeza abirabure azemeza abakomeye kugira ngo bapfukame hasi bavuge ko Yesu ari we mwami ndabararitse nimvuga hano ahari yenda sibizatangirira ariko icyo nzi hano ni mu rugo ntihazibagirana aha mvuga yewe nda ni muri Amerika aha mvuga yenda ni mu Faransa gusa no mu rugo ndabizi neza muzabireba Imana igiye gukora ahari murareba ngo zakoresha senga ahari yenda igiye guhagurutsa wowe ahari yenda igiye guhagurutsa wowe ahari igiye guhagurutsa wowe umwuka wera ntarobanura ku butoni icyo tuzi neza nuko Imana itugendereye si kenshi senga avuga ibi murabizi neza tumaranye imyaka irenga 10 si kenshi senga avuga ibi ndababwira nkubwirijwe n'umwuka tugiye kubona imana muri iki gihe tugiye kubona umwuka wera ntega gusa amatwi uwariwe tugiye kubona uwariwe umpe gusa amatwi nkubwire ibyo ari byo narababwiye ejo umwuka wera twamuvugaho ibintu byinshi bitagira igaruriro ariko ngiye kuvuga ibintu bibiri abantu batajya bamenya cyangwa bazi buhoro hari umwuka wera muri nge n'umwuka wera kuri nge umuntu wese wavutse ubwa kabiri umuntu wese wemeye Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza Pawulo yandikiye abakorinto ba mbere 12 umurongo wa 3 aravuga ngo nta muntu n'umwe watinyuka kuvuga ko Yesu ari umwami atabibwirijwe n'umwuka niba waratuye ko Yesu Kristo ari umwami umwuka wera niwe wabikoze mu buzima bwawe amen cyagihe uhaguruka utazi ibyo ukoze njambwira abantu ngiyo dukizwa iyo dukizwa bwa mbere ibyo dukoze ntituba tubizi uzanarebe badutamika amagambo mu kanwa subiramo ngo mwami Yesu ndakwakiriye nubuza aho mwakiriye hariho nubuza hagiye urabikora gusa ariko kirya gihe umutima wawe wemejwe kuri umunyabyaha ukeneye Imana ntiwabivuga si wowe muri kamere yawe ntibirimo n'umwuka wera wabikwemeje amen umuntu wese wabivutse ubwa kabiri umuntu wese wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza afite umwuka wera niyo mpamvu bibiri ivuga ngo twakira umwuka wera tukizera ubwo wizeraga ni kwanditse mu Befeso 1 ngira ngwereke 13 umwuka wera twaramwakiriye tukizera ni nawe watwemeje ko Yesu ari umwami niwe watsinze imitima yacu
niwe watwemeje ko tuzarimbuka ariko atubwira inkuru nziza y'ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu. Burya si umuvuga butumwa ni umwuka wera. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo naza ikintu cya mbere azatsinda bisi. Kubera iki abemeze ko ari abanyabyaha, icyo nicyo cya mbere. Icya kabiri ngo azabemeza ibyo gukiranuka, ngo kuko njyewe ndi iburyo bw'Imana kandi nicayeyo kugira ngo neko bacire urubanza, ahubwo mbavugire kuri Data. Icya gatatu ngo azabemeza iby'amateka. Benshi bagira ngo umwuka wera duciraho iteka, oya, ngo ahubwo azabemeza iby'amateka, ngo yuko umwami w'iyisi ni uciriweho iteka, ariko wowe ufite ubugingo buhora. Nguwo murimo w'umwuka wera, ariko benshi rero tugarukiraho turawufite pe. Ye kunda abantu nyine baba evangelique, uwo mwuka wera niwo bahora bavuga waduhinduye kuba abana b'Imana. Umwuka kandi koko nibyo yaduhinduye kuba abana b'Imana, uwo mwuka yaduhinduye kuba abana b'Imana. Ariko hari urundi rwego rw'umwuka wera, ndashaka kubivuga mu magambo yoroshye. Ni umwuka wera kuri njye. Munyemere turebe kuri Yesu. Yesu ubwe avuka, Yesu ubwe ni imbuto y'umwuka. Murabyibuka Imana yabwiye Mariya ni igice cya mbere muri Luka umurongo wa 35. Marayika yagendereye Mariya aramubwira ngo uhiriwe mu bandi bagore bose, ngo Mariya ahagarikishwa umutima niyo ndamutse ati yende mutsone nyabake. Haramubwira ati kundeba mvuye mu ijuru nkuzaniye inkuru nziza, Mariya uzatwitinda uzabyara umuhungu, uyu muhungu uzamwite Yesu. Undi aramubwira ati niba uvuye mu ijuru ubwo uranze neza sindaryamana n'umugabo. Ngiyewe Mariya nta sindaryamana n'umugabo. Na Yohana na Yakobo n'ukuri niba uvuye mu ijuru urabizi ko tutararyamana. None se umwana zamubyarane. Aramubwira ati yego nzanye inkuru nziza. None se abandi bose babyara marayika araza atoya atahubwa inkuru nkuzaniye, nagira nkubwire ko umwana uzabyara azaba azitwa umwana w'isumba byose kandi ni kimenyimenyi yitwa uwera w'Imana. None se bizagenda bitatu, umva uko bizagenda. Umwuka wera zakuzaho imbaraga zisumba byose zigutwikira, nicyo gituma uzavuka atazaba ameze nk'abantu. Ntabwo ari imbuto ya Mariya na Yosefu na Yosefu, oya, ahubwo ni imbuto y'umwuka wera. Ni ukuvuga ngo Yesu ni imbuto y'umwuka wera. Uyu rero w'imbuto y'umwuka wera ngo umunsi umwe ajya kubatizwa na Yohana, ngo ariko ibi byo ngo byari igihamya ko ari kugira ngo Yohana ngo amenye uwo Imana yamubwiye. Ngo Yohana agitangira umurimo yumvise ijwi ati wowe uri integuza, inyuma yawe hagiye kuza umugabo ni kimenyimenyi, wowe nta nubwo wakandagira ngo upfundure udushumi tw'inkweto ze, kuko wowe ubatirisha amazi umuntu akinika akava yari wa wundi. Atari ku yowe azajya abatirisha umwuka wera n'umuriro, abatirisha umwuka wera n'umuriro. Undi aravuga ati sinzamubwirwa n'iki, numubatiza uzabona ikimenyetso umwuka azamanuka mu ishusho y'inuma amutindeho. Yohana aravuga ngo mubonye ngo mbona ko ari we mwana w'Imana, ngo ava mu mazi yuzuye umwuka. Ntabwo byarangiriye ngo umwuka nanone uwo yuzuye ahita mujyana mu butayu. Nanone kugira gute kuzura umwuka wera, urumva izo etape. Icya mbere ni umwana w'umwuka, yuzuye umwuka avuye mu mazi ajyanwa nanone n'umwuka kujya kuzura undi mwuka. Kera tukimara DPR twaravugaga ngo abanyamwuka twagiye, abanyamwuka twagiye, twagiye abaheburayo. Nibyo, hariho dimension ya mbere wagize neza gukizwa. Nagira nkumenyeshe hari urundi rwego ukwiye kwinjira rwo kwera imbuto, imbuto z'umwuka zikakubamo, ingeso ziza zikagaragara, Imana ikaboneka muri wowe. Ariko ntibirangiriraho, hari urundi rwego rwa gatatu aho imbaraga z'umwuka wera zigaragarira muri wowe, abantu bakabona Imana yawe. Izo mbaraga zikorera mu mpano zacu, izo mbaraga zirukana abadayimoni, izo mbaraga zituma Satani ahunga, izo mbaraga zibohora abagenda bahetamishijwe n'ububata bwa Satani. Izo mbaraga nizo nkubwira ko zigiye kumanukira muri Eglise Vivante cyangwa kuri Senga. Niho utabyakira ndabyumva, nanjye azanyibuka, nanjye azangenderera. Naramutegereje igihe, ndumva igihe gisohoye ngo aze. Imbaraga z'umwuka we. Uwitwa Pawulo. Pawulo
mu bice birindwi mu Baroma yanditse igice cyiza Abaroma bice birindwi umurongo 14 umutwe w'amagambo uravuga ngo intambara y'umutima uhana n'umutima wa kamera yego intambara y'umutima uhana na kamera atangira avuga ati muri njyewe ndi umuntu ushaka kuba imbata y'amategeko y'Imana atari ko nanone simbishobora kuko icyiza ashaka gukora si cyo nkora hanyuma ikibi ntashaka aba ari cyo nkora none koko ubwo murumva ndabibona mu mutima wanjye ndimbata y'amategeko y'Imana ariko muri kamere ndimbata y'icyaha akomeza kuvuga cyo ayo maganyaganya arangije akomindura ati none ninde wankizi umubiri upfa ninde wankizi umubiri kuri cyaha asoza avuga ati icyakora Imana ishimwe marwa 25 kuko izajya inkiza ku bwa Yesu ibicumunani rero niho rurangiza iki gice kubakunda bibiliya bagisoma kenshi ku bantu baryoherwa na bibiliya uragisoma gusa kongera ukagisoma kubera ko niba utamu iki gice kiraryoshye usikuntu gitangira ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu nateka bajakirwa ntabwo ari iyo mpamvu impamvu iri hasi kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo ritubatura ku itegeko ry'ibyaha n'urupfu kakunda umurongo wa 4 uravuga ngo kuko ibizamategeko yananiwe kubera intege nke za kamere yanje Imana irabisohoza kubw'umwuka wayo hari ibyaha byakugize imbata hari ibyaha byakugize imbata ukajya uvuga ngo njyewe ndi imbata nabonye abasore bambwira ati pastor sinzi imbaraga aho zava ndi imbata yo kwikinisha abandi ati ndi imbata ya pornography buri wese agenda agira icyamubasi ariko icyo ushaka kukubwira Pawulo yasanze imbaraga ahantu hamwe kuko itegeko buryo bavuze ngo itegeko ry'umwuka abantu bumva itegeko bakagira ngo ni law itegeko bavugaga ni authority ni autorité n'ububasha buryo itegeko ngo riruta amabuye iyo bavuze itegeko muri bibiliya ntugire ngo bavuga law tubyumva nabi hari ibintu byanditse oya mumvano babandi bakunda igihe burayo n'ikigiriki yaravugaga ngo imbaraga ubutware bw'umwuka wera nibwo bwonyine bumvana mu buja bw'icyaha kubera iki amategeko ya Mose ni meza utuka amategeko rwose yaravumwe mugani wa babandi nugasambane n'ibyo nukibe n'ibyo nugatukane n'ibyo nukarakare n'ibyo nukifuza iby'abandi n'ibyo gusa uwo babibwiye ni ko aremye kubwira senga wo kwa cyamweshina wavutse hahandi ukamubwira ngo ntukibe urarushwa n'ubusa aremye mu kwiba kubwira wowe ndabizi neza turemye niyo tutabikoze ntabwo natwe ntitubizi neza dukoze mu byaha kwirwa rero ubwira imbwa ngo ntikarye inyama uragira ngo ibe hitese dukoze mu byaha kamere yacu nuko iremye amategeko rero yahawe kamere yahawe umuntu ukoze mu byaha kamere nayo rero yuzuye agasuzuguru iyo yibwiye ngo Pawulo yaravuze ngo amategeko nta kindi yamariye ngo uretse kubyutsa gusinzara yo gukora ibyaha kuko iyo umbwiye ngo ntukararikire kurarikira bihita bikorera muri njye ngo amategeko ngo yerekanye ububi ndi mubi gusa kumbwira ngo nturebe ngo uko turi mu rusengero bavuze ngo turabafunze mwese mwahita murambirwa ubu hagize umusirikare uhagarara n'undi hari ati abarimo hano ntibongera gusohoka wayatumva ukeneye kujya kuri toilette utarubishaka kubera iki itegeko rirabonetse inzara yo kuryica ihita ibyuka muri wowe ubundi amategeko yabereyeho iki kwerekana ububi bwacu Pawulo yaravuze rero ngo ibyo amategeko yananiwe ibyo ntukibe byananiriwe kubera iki kuko kamere yanjye yigize karahakajya ikavuga ngo nziba nubwo byabuzanyijwe hari umugabo muri bibiri utazi abantu batazibajyana muri bibiri n'umugabo witwa n'umugore n'umugabo witwa Gakozibu na Zimu aba bantu bari igitangaza ubundi gusambana byari icyaha yego gusambana na mwene wanyu byari icyaha witwa Kozibi ngo agendazana umunyamahanga witwa Gazimuri ngo amuzana imbere y'ihema ry'ibonaniro
ngo abariho ajya gusambanira n'uwo mugore. Ibaze nawe, uburakari bw'Imana ntibwaheraho ngo buhera ingando zirangirira. Namwe mutekereze, hari abantu barakara, sinzi mujya mujya akarakara kamenya televiziyo kamenya ibirahuri kandi ngo yarakariye umwana. N'Imana nuko byagenze ngo yajyanye zimuri kumusambanyiriza imbere ya Imana iri ntiyamwicira. Oya, ngo uburakari bw'Uwiteka buhera aho ingando irangirira. Kuba atabizi ngo igenda yica. Mose aravuga ati turashira. Uyu mugabo uragira ngo yarayobeye ko basambanye bicwa, ariko kamere yaramubwiye ngo genda wiyahure. Amategeko yarayazi, abishwe n'amabuye yarababonye, ariko kamere ituma twibira imbere y'umucamanza. Kamere nimbivuga murarakara, ituma umucamanza uca amategeko akora ibyo abuzanya. Kamere n'Imana irabizi neza, iyi nyago nta kindi kishoboye uretse gusa itegeko ry'Umwuka Wera riza rigatsikamira, riza rikarimbura, riza rigashyira mu buja kamere, maze iby'amategeko yananiwe kubera kamere yanjye yigaragamza ihora yigira ishyano, maze Umwuka Wera akayikandagira akayishyira mu busha. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo mwicishe kamere ingeso z'Umwuka Wera. Umwuka Wera niwe ufite imbaraga gusa yo kwica ibyo byakunaniye, naho ubundi wowe ntiwabishobora. Ntubona ngananya ntinze mu kirokore, tekinike zose twarazikoze. Ngo ibyo ushaka kubereka ngo urabyatura twarabivuze tugasubirayo. Twarabivuze. Bamwe buzuye ibikomere kubera ahubwo ibyo bivugiye ubwabo. Kubera ibyo bivugiye. Kandi tugira abantu bazi kubesha abandi ngo bivuge kandi ibyo ntiyabivuga. Ibyabo ntibabivuga. Hibera amatiku gusa hariya. N'ibikomere. Reba nawe, fata abasore n'abahungu bashyushye. Umukobwa avuga ati Imana imbabarire, muno minsi nari mfite irari ry'ubusambanyi. Uramwongoreye murasohoka akubwira ati wamutega imitego kuko ndeba sana yuzuye ariko ariyo yayo. Nuvuge wa muhungu ati Imana imbabarire, muno minsi nuzuye irari, barajya baguhunga ati vaho rutanyuzuza iryo rari, ugenda n'ikimwaro. Ngo ushaka gukira ibyaha ngo urabivuga. Twarabyatuye. Ntabwo kuvuga ibyaha bituma ubikira. Hari imbaraga imwe yonyine yitwa Umwuka Wera. Bibiliya niko Pawulo yavuze ngo kuko ibiz'amategeko yananiwe kubera intege nke za kamere yanjye. Mu bundi buryo, kubera uburyo kamere yanjye yigize ishyano, Umwuka Wera niwe ubisohoza wenyine, niwe ushobora kuyicuza, niwe uyishyira chini ya urinzi, niwe uyishyira imbata ukagendura uwo mudendezo. Niyo mpamvu nkubwira ngo ukeneye Umwuka Wera. Umwuka Yesu yabanye n'abigishwa be, abana nabo, agerageza kubabwira uwo ari we. Nakunze uko Andrew Womack yaravuze ngo iteka ryose igihe yabanye nayo ngo hari ijambo ryagarukaga hardness of heart, ngo imitima yabo ngo yari ikimeze nk'ibuye kugeza igihe azukiye, noneho batangira kwizera. Ngo burya azuka akababwira ngo nimwakire Umwuka Wera, ngo Umwuka yarabahaye ngo wari uwo kuvuka ubwa kabiri, kwari ukugira ngo nabo bavuke ubwa kabiri, bahinduka abana b'Imana, bahinduka abatsindishirizwa no gupfa no kuzuka kwe. Amaze kubagira atyo arababwira ati rero dore muzimaze kuba abanjye, nimugende mutegereze noneho iki Umwuka. Uzo yavugaga hari Umwuka muri njye umpindura kuba umwana w'Imana, hari n'Umwuka umanuka noneho kuri njye. Niyo mpamvu Petero yavuze ati Umwuka amanutse ngo buri wese yagize ururimi hejuru ye. Murabizi umwe wese hejuru ngo bibe ikimenyetso cy'ururimi bavugaga na buri wese yuko yamumanukiye. Uyu Mwuka amaze kumanuka, imbaraga zarabaye, ibitangaza byarabaye. Imana yacu ishimwe cyane. Uyu Mwuka, reka nkubwire ikintu kikomeye gikuru adukorera. Aduha imbaraga zo guhamya Yesu, aduha imbaraga zo kwerekana Yesu. Apana mu magambo,
mu buzima mu gushira manga mu mibereho umuntu yakureba akabona wowe na Yesu ntabwo kiri wa wundi ntukira umunyabwoba ntukiyoborwa ni na kamere ntugitegekwa n'imbaraga z'umubiri ugendera mu butware no mu bushobozi bw'Imana reka mbabwire burya twebwe twabazweho gukiranuka kw'Imana ariko umwuka weri yaje tugendera mu gukiranuka kw'Imana ntabwo mubyumvise hari igihe umuntu abarwaho ibintu yego ubu mwana wawe abazweho miliyoni zawe hari abantu bandika abana inzu kayimwandikaho amafaranga ukayamushyiraho ariko ndagira ngo menyeshe mu gihe atarakura aya mafaranga ntacyo azamumarira kugeza igihe azaca cyenge noneho akabaho mu buzima bw'ibyose yamuruhiye wabazweho gukiranuka wabazweho kwera wabazweho ubumana ariko Imana ikeneye kukugeza aho ugendera mu bumana aho ukorera mu bumana aho uvugira mu bumana mu mbaraga z'ubumana mu kwera k'ubumana mu mirimo y'ubumana ndagira mbikubwire mukobwa uraha unyote umwuka wera humura igihe kirageze ngo Imana itumanurire imbaraga igihe kirageze ngo izi imbaraga zibaseho imbaraga z'umwuka we ndaguhumuriza ndabyumva niba wemeranya nanjye hari abantu rero bakunda kuvuga ngo bakunda ubuntu ku buryo bibwira ko ubuntu buduhindura inabuti ubuntu buduhindura abantu bari ido mbega bari aho ngaho gusa oya burya no gusenga ni ubuntu bubigukoresha warubizi gusenga ntabwo ari igikorwa cya kamere ni igikorwa cy'ubuntu ubuntu nibwo butubashisha gusenga ubuntu nibwo butubashisha gusoma bibiliya ubuntu budutera inzara yo gushaka kwegera imana ubuntu bw'imana bwatugezemo tuzinuka ibizahano tugashaka kuyegera si wowe site n'ubuntu bw'imana amen mumaze ubwoba utazagira ngo uri umuntu wa kamere hari abantu bagiye bavuga ngo reka mbivuge gutya urabona na Yesu ubwe yari yuzuye umwuka ubwo mwuka wera niwe wamujyanaga ku musozi akirirwa senga we soko y'ubuntu nta wasenze nkawe ndakwinginze niba iyo nzarije ndabizi ikubyutsa mu gitondo burya nibyo bimenyetso bya mbere ukananirwa gusinzira ugasenga ukabona nturangiza burya ni ubuntu bwatangiye burya umenye ko ibihe byaje umenye ko uwo ni umuriri umwuka wera ari inyuma abantu batangira guhana twa gahunda rwo gusenga twa gahunda sha twazasenganye none ntago bagihana gahunda zo kujya kurya pizza kwa rando none sha wazampaye iminsi 3 buryo uzamenye ko Imana iri miratsa ububyutse bwatangiye icyakabiri uwitwa Dr. Jones yaravuze ngo iteka ryose ngwiye ubutumwa bwacu bugaruka kuri Yesu ngo tujye tumenya ko tumeze nk'abateze igisasu cyiteguye ku explosa iyo rero tumutegereje usanga nta bundi butumwa tugaruka kuri Yesu imirimo ye imbaraga ze ubuzima bwe muri twe ubu turimo turenyegeza mu minsi iri imbere hari kizaturika imbaraga ze zizagaragara muri twe ubuntu bw'ima umwuka wera umwuka wera amarugoba umwuka wera kandi nongere mbivuge akoresha ibitangaza amaboko yacu Pawulo yaravuze ngo ngewe yampaye ibitangaza yampaye umwuka yampaye imbaraga ngo ampane amagambo Abaroma 15:8 niko yavuze yampaye imbaraga ampa umwuka ampa amagambo ampa ibitangaza ngo kugira gusa ngo abanyamahanga nabo bemezwe ubutumwa bwiza yuko Yesu ari umwami ubutumwa bwiza ntabwo ari amagambo ubutumwa bwiza ni imbaraga twebwire tucyo tubihata imbaraga burya zirumvikana imbaraga ntabwo tuzihata ngo ariko ngo nta mbaraga wumva ntazo yumvise nyine yaza kuzumva wabibonye kumura tuzabye experiencing I know ndabizi neza kwebwe ntabwo ntazagira umuntu mbeshyera ngo namuraretse ngo azaze muri vivante umwe wenyine nabwirije ahantu henshi nta muntu nigeze nkoka ngo waje mu itorero ryacu oya waje yarizanye ariko ndagira mbamenyeshe harahirwa mwebwe muri abakristo sha abandi zajya babirebera hanze ariko tuzimukira abashyitsi da Imana ishimwe
igihe kirageze hari ikigiye kuba iyo nsenga kenshi ndavuga ngo izina Eglise Vivante niriduhame itorero ry'ubuzima itorero ry'ubuzima itorero ry'ubuzima mu gihe tutazavuga Yesu mujye mumenya ko tubutakaza mu gihe tutazavuga umuntu w'imbere mujye mumenya ko tubutakaza amafaranga amafaranga akurikira umwuka wera amafaranga umuki yaje abantu bafunguka amaso umuki yaje abantu bareba kuri umuki yaje imiryango irafunguka umuki yaje ye baba we abantu barabohoka umuki yaje imirimo iragaragara umwuka wera ibintu nibisigara uko biri ikibi nuko umubeshera cyakora witwa yongicu yaravuze ngo afazari wa mubeshera ngo kudashaka kwakora ibyo mvuga birumvikana kubwe yaravuze ngo nibi bikwihangishwaho ngo ariko nibura uwo muntu afite inyota none byaramutindiye abyihangishwaho ngo kugira ngo ube mwitorero ritajya ryemera kwakora twebwe rero twiteguye kuno mwuka agenda twiteguye kuno mwuka agenda ahari ningaruka ndabyizeye ndabyizeye we ndabyizeye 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 kongera kubona ababyeyi babyara ndabyizeye kongera kubona imbaraga zikora ndabizi ndumva umwuka binyemeza kongera kubona abarwayi bakira ndabyizeye kongera kubona imirimo y'Imana ikora ndabyizeye kubona impano zaka ndabyizeye wowe gusa do asanga abantu asanga abantu hehe ubu rero abantu batwise abanyedini ngo arabivanze senga arabivanze ngo buriya ngo ashizemo imirimo no na Yesu yabwiye ngo iki Petrus mugume mu murwa yabasanze barya ibigori se yabasanze bari muri business se yabasanze basenga bategereje mwuka wera hari umugabo witwa Kayanja sinabangiye kubeshya sinshuti yanjye ariko mureba kenshi nkunda ikintu avuga yakwamiye mu mwuka wera kandi umwuka wera yubatse itorero rye umwuka wera yakoze imirimo muri we umwuka wera hakunda hahirwa bamukunda hahirwa bamuvuga hahirwa bamushaka hahirwa bamwumvira hahirwa abavuga ngo cyampa ukaza the Holy Spirit ushatse mwahaguruka tugasenga ugira ngo sinarangije njyewe muzabimbaze nangi yavuze ndagenda nkamutegereza ndagenda nkamutegereza ahandi naberetse ku mavi mu gusenga no mu ijambo kandi ahimbazwe amaze kugira hatugeza mu guhishurirwa Yesu ntabwo tuzaba tuvangirwa ndabiza umwuka yahuye n'ijambo habaho kuvuka habaho kurema itegure cyo cyane umwuka wera umwuka wera umwuka wera ndamubyumva ku gihe kigeze ngo umwuka wera yongere kumanuka atuneshereze ibyatuneshaga ndagushimiye umwuka wera ko tugiye ku experiencinga kunesha ibyaha ko tugiye ku experiencing kunesha ibyaha kugiye kutugeza mu rundi rwego rwo kwera no kwezwa wowe tugiye kubona ukuri guhinduka ubuzima ukuri kuba imbaraga ukuri kuba ukuri ndagushimiye mwuka we wowe ubabarira ibyaha wabarira aho twakubabaje Pawulo yatubujije kugutera agahinda ntitwatujije kukagutera ariko twaraguhawe ndabizi neza ubabariraho twababaje ubabariraho twaguteye agahinda aho tutakumviye aho twakubabaje aho twakuzimije aho twazimije umwuka wera utubabarire rwose ndabizi kenshi tukubabarisha kutumvira tukubabarisha kuvuga ntitwumve mwuka wera imbere y'iteraniro ry'abera tugusabye imbabazi utubabarire kutakumvira utubabarire kutaba maso utubabarire kugusuzugura agahinda twaguteje tugusabye imbabazi mwuka wera tugusabye imbabazi ndabizi ntiwagiye ahubwo turabikubwiye ngo tubabarire dusubire muri ubwo busabane wongere ubone aho ukorera wongere wuzure wongere utegeke wongere ukorere muri twe
kugeza ubwo tubatiza muri zimbaraga kugeza ubwo twinika muri zimbaraga kugeza ubwo tugeza muri ubu bushobozi kugeza ubwo dusoze turumva dufite umwenda abagenda barwaye zidakira dufite umwenda barwaye kansa dufite umwenda barwaye indwara zidakira dufite umwenda benda kugenda bakenyutse kuko umuti ni wowe ufite kandi ukeneye gukorera muri twebwe isi izakumenyeshwa n'imbaraga wowe gusa wowe wowe ugahamya Yesu mwuka wera uraza ugahamya Yesu mwuka wera uraza ugahamya Yesu muri twe umuhamirisha ibitangaza umuhamirisha kugira neza umuhamirisha ineza ye umuhamirisha ineza n'agakiza ka mwuka wera turagutegereje urakoze mwuka we ndagushimiye ibihe ugiye gutanga muri ritoro reka ngusabura muri biganza byawe aho uri gusa mana icyo ngusabye ni kimwe nyemerera aba bantu mwuka wera utangire ubakangure nijoro ubuzuzemo ibihe byiza byo gushaka mu maso hawe bongera ukangure abadamu bagira inzara n'inyota yo kukwegera bongera ubakangure mu gitondo muri burakeye uzuza inyota kugira ngo ubone aho ukorera tangira utunganye inzira mwuka we umubatizo wa Yohana ari wo gutunganya inzira y'Uwiteka ari yo nzara n'inyota byo gushaka Imana ari yo nzara n'inyota no kwitegura kugira ngo ubane ukubatiza kugira ngo ubane ukawuzuza impano zazimye zatse mu izina rya Yesu abari barabuze umwanya abari baragiye kure yaho abari barihebye abari bibwiye ko babaye imbata abari bihebeshejwe n'ibyaha abakugiye kure kubera ububata bwa kamere ikorera muri bo reka imbaraga za reka ikanguroma reka ikanguroma ndavuga guhembura hembura iyi mitima hembura imitima hembura imitima hembura imitima hembura imitima hembura imitima mwuka wera hembura imitima mwuka wera mu izina rya Yesu kugira ngo ubegereze Imana kugira ngo ubegereze Imana ongera wowe utangire ongera watse ongera usure ongera wegereze aba bantu Imana ongera ubiyegereze ongera ubiyegereze mu basengesho ongera ubiyegereze muri burace ongera ubiyegereze mu bihe bidasanzwe ongera ubiyegereze ku karago ongera ubiyegereze ongera ubiyegereze mu murimo ongera ubiyegereze ubatunganyiriza kubinjiza mu yandi mavuta ubatunganyiriza kwinjira mu zindi mbaraga ndagushimiye ibyo ugiye gukora ndagushimiye abarwayi bazakirira aha ndagushimira ingumba zizabyara ndagushimira abakiriwe w'iteka ryo gupfa bazongera bakabaho ndagushimira abihebye bari bagiye kwiyahura bazongera bakabaho ndagushimira Yesu abakobwa bazinzwe n'imbaraga z'umubi bazongera bagashaka ndagushimira yuko uri Imana igiye kubohora ugatera abantu kuba mu mudendezo maze icyubahiro kikaba icyawe izina rya Yesu rigashyirwa hejuru izina rya Yesu rigashyirwa hejuru nejejwe n'uko senga atazamenyekana nejejwe n'uko atazagira umenyekana muri twe ahubwo izina ryawe rizashyirwa hejuru mwuka wera ni wowe uzahamya Yesu mwuka wera ni wowe uzahamya Yesu maze isi ikamwizera ikamupfukamira ikamumenya tugukomeye amashyi uragahezagirwa ibihe byose mu izina rya Yesu amen amen Imana ibaha umugisha mwinshi amen.